I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Mvanyire nyumva mureke basi mister
natisubiraho ubune kumwiruka ubwo se umuntu muri turi amafaranga ye none nise umwiruka na gute tarabana n'andi mafaranga ubusubwire cyikonora atari buzwe n'amafaranga arenze ayo yari yaza none se hari aryama ni muri nyungwe ni kwase ni kwa nyina ni kwa sekuru niko nimukaje munza rayo se seme turi kigali Mureke basi Mr. yonyine wenda wasanga agiye kuyabona imva ngusabe service bomba warukashinga ukamvugere ukajya mu cyaro ugiye haguruka reka ngende kumureke rero gasire ko kontire kwanze wa matoroshi matoroshi wanjye gera karanda muvandimwe fisi Hewicha uraba magaye mitamvuga tubirahiye cyange bikunda birahiye pe nakuntu wabo mamagaye bitahiye ariko mbe cyari hadu cyari byo mwatetse n'injuru noneho umuntu arakuma n'urugi nka numva neza mararacitse birabi byo mwatetse n'injuru siko nahantu byangoze bige nza ariko fiwe umuvandimwe pe ariko nibazaga ngo urareba kubera uko nuri umuvandimwe navuga gati ano meza ne tumaranye Apa kata kamu mau faham dim? Aku naikita, aku naik ni muda panggukun. Wenda na awan je, ngomu rukat aku naafu. Kerja mami awan cuci. Panama aku hendak beli gosro, ni nak beli gosro. Seni kau jem dah aku kuasa awan je jero. Ahangga muru rugo, awan tu jam mami ye. Awan tu jam kumukumukun. Nusa kuri wati kat tu kau zaman mau fikau ini nusa umu ceri. Tu kaza tu ikut tu kau turangga tu kerja. Awan tu jam mami reyanyo. Awan tu jici. Zeh? Mufani, kau nzi kuta jemu inzoga. Kamanzi yuko wikundiye gikoma akakanye gikoma wahashye hari harimo koko yewe we basike bakuvangira ibyo bitutse byose mbiye n'ibyiki matorashe ndakumva fisi banza menye neza yuko hano turi he turi Kigali wabyumvise neza ndabizi ko tutari mu ntara wa mushenzi kwanza ntugikoropa ntugikubura ntukimesa nta kintu na kimwe gikora hangaha urareba yewe fisi yewe Aringe wakikorera ibibazo by'isi yose hanyuma nkagufatanya na mushiki wanje kwanje wambasiro eh none jesinzi ari yamavubi gute none se fine kampanze mu bwire sinaje hano mfite amafaranga agera mu 30 nimba ari uyu afite sirashize Mase fi ubu n'icuti yanjye nk'umuntu twavanye mu cyaro nk'umuntu twaba yego nako twavanye mu cyaro ariko twabanye mu cyaro urabizi duraturanye inzu ku yindi papa wetwa papa wawe Mama wawe si inshuti uyu yeko ni wacu baranasuranaga ibyo se bimaze iki wanjije ibyo bimaze iki ibyo ngibyo uri murabwe hanyuma siriba twari inshuti inshuti nibura wabahamagaye nyoko cyangwa so bazana agafuka k'akawunga aha ngaha cyangwa agafuka k'umuce Se wigira ikibazo rwose nimba ufite ikibazo cy'uko ngiye kugenda nka gusigana na mushiki wawe humura tugiye kumarana andi mezi ane siba wambetse ibyo ni kuvuga ntabwo uri kubyumva Tufite ikibazo cy'ubukinangaha. Urukubyumva? Shaka amafaranga cyangwa se bitihise. Ucingukiranga ugiwanyu urukubyumva mbesiro. Afi, reka mbanze nkubaze. Uri ukanzana amafaranga kuntu wanyakiranye neza n'umutima mwiza, navuga ati rwose ukwangana n'umutima we nikungana. Munyakirana neza uravuga ati matoroshi hano urisanga ni karibu. Uko narinzi mushiki wawe umwana mwiza. Navuga bitu ubwana bwiza bukubura kuri wowe. None urampindutse koko kubera amafaranga nshiranye gusa ubwo n'ubushuti uri kunyereka ariko waretse kundera isesero mbese ubu ushaka kunyirukana koko nakwirukana se ndi kukubaza ubundi na ubundi uru rutwa rwawe ntabwo rutuma rubura nanjye urufungure neza rwumva ibyo ndi kukubwira sinon reka mbanze mwiza wenda wagira ngo nzajya ibyeyi ahantu nakodeshaga mushiki wanjye yasubiye mu cyaro nabuze amafaranga yo kwishyura inzu ari amafaranga wabonye nazanye nayo nishyuzaga mu bwiherero kandi na hano nahabonye ubwiherero ntabwo twakora uwo mushinga njyewe noneho ubwo bwiherero nkajya mbwishyuza ntabwo wakwishyuje ubwiherero urabona nyir'inzu ntambukira va ahangaha va uranyirukanye ko va afi uranyirukanye toka toka ugahambira afi ubitekerezo Mitekereza ngo ntugaruka nga wangegera ntazakwereka wambe siriwe gitumye ahubwo nzana n'icyuma urandebera iyi mbwa koko
akazi sha kwagara kaya turageze kwageze singiki gifa sinavuye ko numwe amafaranga ndayitamira abana n'umugabo bita fise muri ngana n'abagore ase sha aka kanje sha kuba kitse cyangwa itsinda wa itsindira kamugira n'igende ntaho hano bana bara amutuganira ariko sicyo ni cyane no uraka cyoga cy'amato kandi mato retse nze mwe karwa utoto bemeze itoto basi mu ngoro Wendi witwa ndesha bagita kinigi bitwa kinigi cyane eh wanyu nise nimusanze nimusanze yego okay nashaka gutunga ibira yara ku muhanda genda ubabwire baguye ibiro bitatu nta kibazo boss n'iki gihe byarahenze kusha wanya nibwo ni wo biha genda uzanire ibyo mutoro nta kibazo boss kandi iminota ibiri shira amacanje kubagarutsa nga nta kibazo namahoro nyigera hano ariko aho mvuye sa mahoro aho nago natuma bize guteka wumva ko mpuzi kuva na mbere koko cyakoze ndacyakunda ibyo koko duheruka na kera ameza ne sashize tutabona ngira ikintu gitumye nsura ya amasaha yo kurya wapimanyije kandi nta gahunda nari mfitanye nawe urukundo se wahora n'iki ko nawe byakubaho sha ni urukundo nje kugusura pe ari ubushake n'umushobozi kamanze muri bahise ubu nabuze n'ahantu nahera mbikubwira umugabo bita fise uri umeze nk'abagore uramuzi uriya ndamuzi reka nkupite sitore rero ku byagenze byagenze gute ngamubwira ari ahantu nabaga ku gisozi abana nabaga mwodesha ariko mbana na mushiki wanjye tuza kubura amafaranga yo kwishyura inzu ubwo twabonaga landlord tukamukwepa twabona landlord tukamukwepa aza rero kutugwa gitumo none wumvera sisteme twari twaramwe yo gusiga inkweto zitari hanze inkweto tukazinjirana mu nzu kugira ngo naze agasanga nta nkweto ziri hano ku muryango agira ngo ntabwo duhari ibyo ndabizi nanjye njya mbikora noneho dore rero ukuntu byagenze uwo landlord wadagira amahane ati aza kutugwa gitungo rero duhari arangije aratubwira ngo mubura amafaranga yo kwishyura gute mufite ubwiherero uraba buriya bwiherero bwawe buriya ni ikirombe wifitiye n'imari n'imari wifitiye ati byagenze gute reka nyikubwire nanakubwire n'uwo mushinga twahita tunakora kagere ngo ubwo ngubwo urareba hara ku gisozi nari nturanye na ririya soko ryawe none si iryo soko ricuruza amazira nyine ngiye mbwira umushinga uri muri tuwarete yanjye ni uwuhe hoya urabona ko akunda abantu bo mu isoko bagihagaguza ubunyobwa buracaho bakarya imineke igacaho bakarya ikigage kigacaho bakanywa buri kantu kose bakarya urumva rero bya bintu byose biba byivangiye mu nda niho hakomoka agakanzu ndavuga ku diyara ubwo rero bazaga mu bwiherero aho ngaho iwacu nkabishyuza gira uti wabishyuza gute gusa urumva umuntu wariye kawunga wamwishyuza nk'uwariye umuceri reka
birumvikana baba gariye kahunda uzareba buri umuntu wariye kahunda n'umunyi gitirite none ntaka benshi yendi kukubaza business yawe yaje kubona te kugira ngo ura amafaranga yo kwishyura ayo mafaranga rero tuna yakuyemo ubane uyu mwaka w'umukobwa yaraje nyine naricyuzaga nari namushiki wanjye umukobwa araza nzunguriza amatako ndayareba ufite mwandikira uyise ko ukabyara narenga tangaye uri kumva je ndamwandikira shenge mbona rero yandoze rwa tumuri ndirukambi mirongo ine mbona dukuyemo mirongo itatu ugataya mirongo itatu nk'umuntu wabaye umunyamujyi nkanjye matorosha uranze mpita nohereza mushiki wanjye mu cyaro yavuga ati jya mu cyaro ndagusangayo nta kindi nahise nkora yavuga ati uyu mujyi se nawuvamo ahubwo reka ndebe umuvandimwe njya kuba tekera aho ngaho njya kwa fisi rero ubwo ni we birangiye anyirukanye turebe ya mafaranga yanjye neza neza atanyirukana ibaze ko atanyirukanye nyifite ya mafaranga akanyirukana ariko tumaze kuyamara cokose afite mushiki we ni umwana mwiza sha ba Debora bose n'abana beza ni umwana mwiza ku isura n'umwana mwiza ku mutima ariko mbanza umugore ubwe arimo ibintu bibiri arimo umugabo akabamo n'umugore kugira ngo ashaka umugore wigeze kandi byose abyifitiye ahubwo umva imyaka agenda kugirana uretse gato njye nkurikije inkuru uko bayimbaye nabyumvishije numva nyamaze afise ntabwo ari mu makosa nanjye ni uko nabigenza none se uri kuza umusebya ubwira buryo kingari runini ngari ibikigo rumeze nk'abadamu kugira ngo ngiye muhe ikaze iwanjye unzaniye iki aha ubundi wowe uhita urumvikana rigura n'umusani uri kuvunikira n'umukino twarakwemera gutaraza no mu mujyi abizi narakwemeraga ariko nkakwemera sha wibavuka ariko ibyo tubyihorera umushinga muzane se mbona se ufite ubwiherero umushinga reka tuwukomeze nabonye muturanye n'isoko reba hano Kimironko mu rino soko rya Kimironko bari bose n'ubundi na benshi bajya bazi n'aba baturanye bamwe batanu banze gucukura mu wese yabo tukajya tubishyuza dukurikije uko bariye uwo mushinga wanjara yewe we umunsi abantu batari tuwarete ko yakuzurira icyumweru ari nako wayabonye noneho urandirode nyiramazu nyine nizere ko ufite randirode w'umwana mwiza njye narebe rwose njya mujyamo n'amezi atatu akambwira ati nta kibazo aha rero bibaye agasanga wese yuzuye wamubwira yuko wajyaga ibiro bingahe ubundi ku munsi ubana hano nanjye njye na kadoko mu gihe ibiro bingahe se by'umuceri nyamaheri yawe wembwira ndahita nkubwira mu iki kiro n'inusu ikiro n'inusu muri babiri ikiro n'inusu ni ukuvuga ngo buri muntu yashukanya n'inusu wabwira randi rodi yuko mwajyaga ibiro bitanu ariko ngo ni gute ibiro bitanu ubwo niyo waba urya ibiro cumi ni gute wakuzuza umusarane mu cyumweru kimwe wamubwiraga ko wabijyaga mu maserivisi reka ikibi ni ukubirira ako kanya ugenda ubijya buri pole gake wamubwiraga ko kandi ukamubwira yuko ufite umukozi anyanka agaca ukamubwira ko ariwe wujuje umusarane gahunda niyo zanikaye mu nzu wenda mwereka umushinga wizanikaye none ubwo amafaranga tuzajya dukuramo ntabwo wihende nta kibazo ntabwo ntabwo barahaye ngo turinganize nta kibazo ahubwo uzane umupangu umukozi wawe atarahagera reka nze dukore icyapa umukozi wawe si umuhemba kukwezi ayo kunywa tuzajya tuyamukata gira umushinga ni uwo uba muri kigali nta mikino ugenda shafi ngo uranyirukanye urabeshya kigali nzayibamo uyu munsi arayamara rero nibyo ndi kukubwira umushinga unzaniye n'ubufu nzakwitana niyo waba ubufu waba ubwa gitarama njyewe umushinga ni ubu ahubwo se sinakubwiye nk'ubu badatangiye gukomanga abakiriya bacu ni karibu ushobora kuba tugiye gukora ku mafaranga by'umvuna ngo tugiye gukora ku kigo cyabo n'amezi abiri randirodi asanze umusarane we narawujuje nta n'amafaranga mfite njyewe se atatu ko nayamwambuye ahubwo andi wajyanyigishije umushinga reka duhere kuri wakomanga ushaka hano waje kunyitsima ni we kadogo wawe wambwiraga ni randirodi
Nu mă prangai. Oh shit. E. Mori mame zangai. Avi. Grande. Ni ni we randiro duawe. Ago kumeza biri wari murimo. Nishirire nanda 3. Gentsubiye mu cyaro.